Murakaza neza mu rugo nderabarezi rwa Mbuga. Nitwa Mureka Tete Louise, nkaba nkuriye karabu Ni Nyampinga mu kigo cyacu. Ni karibu. Karabu ni ahantu abantu bajya bagahura bakaba bungurana ibitekerezo ku bintu bitandukanye. Iyo uri muri club wigirira icyizere, ufite self confidence kuba waganira na bagenzi bawe nta kibazo ufite. Club yatangiye turi abana bake cyane, hari mukuru wacu wigaga mu mwaka wa gatandatu niwe wadufashije gukerea iyo club. Yitwaga Florence. Twaricaye hamwe turareba tubona abakobwa barasuzugurwa cyane. Twihangamo igitekerezo nyine turayitangiza, ati natwe turashoboye nyine, tubona ko koko dushoboye turayitangira, irakomera niho tugeze na n'ubu ngubu nyine ubu yarakomeye. Kuko bakoraga ibintu byiza, ari abakobwa batugira inama, n'abandi twese tukayikunda, n'abatari barigeze baza bakayikunda, ukabona buri wese afite ishema ryo kujya muri iyo club ngo yumve iby'umuco, yumve ukuntu abakobwa twishyira hamwe tukaganira. Nk'uko club yagiye ikura, kugira ngo ikomeze gukora neza, twayigabanyijemo ama department atandukanye. Ubu hari department 8. Buri department ikaba ifite imirimo na programme zayo. Buri department kandi ikaba ifite umuyobozi wayo ndetse n'umwungirije. Club bimaze kuba urugingo rufatika muri icyo kigo cy'ishuri. Abakobwa bagize iyi club bifashijwemo n'ubuyobozi bw'ikigo, bakaba barabashije kubona ahantu ho guhurira inshuro imwe ku cyumweru bakora inama. Muri izi nama bakaba bigiramo byinshi bibafasha kurushaho kwigirira icyizere ndetse n'ubumenyi bwinshi butandukanye. Iteka iyo imbaraga zikusanyirijwe hamwe zirushaho kugira akamaro. Abanyarwanda baca umugani ko umutwe umwe utigira inama. Club rero yafasha abana b'abakobwa kurushaho kwegerana, bakarushaho guhana ibitekerezo, bakarushaho kugaragaza impano zabo bafite, bigafasha n'abazifite batinya kurushaho kuzishyira ahagaragara. Pesinezi gukora hamwe n'abandi, nakoraga ukwanjye nkabaho negunze, ariko nagera muri karabu sigaye nkorana n'abandi kandi ari na innovation nagiye mbonamo. Ikintu Ni Nyampinga karabu yaba yarampinziyeho, najyaga ngira isoni zo kuvuga mu bantu, nkumva ntabwo najya nk'imbere y'abantu ngo mbashe kugira icyo navuga, ariko ubu ngubu nsigaye mvuga ntanumva nta kibazo, nisanze kuko mba ndi kumwe n'abantu, numva ko banteze amatwi kandi bari kunyuma. Ikintu karabu yampindiyeho, mbere ntabwo nabashaga kuba najya hamwe n'abandi, numva imikino numvaga ntayiparitisipamo, ariko ubu ngubu rwose aho nagera nanakwirwanira niyo nasanga aho bari kurwana rwose nabakiranura nkoresheje imbaraga zanjye. Ikintu karabu yamfashije atuma mba sociable, ikindi nanone nanjye ni muri njye numva ndi supe. Ikintu karabu yamfashije gusabana n'abandi, bifasha kwihangana kandi ingira inama nyinshi zikomeye cyane izo nakwifashisha mu buzima. Ibintu bibera muri club Ni Nyampinga, ikintu cya mbere nkunda ni ukuririmba ndetse no kubyina dance moderne. Ibyo ndabikunda cyane nkanabikora ndetse ngashishikariza n'abandi kubikora kubera ko mbikunda. Mbere ntarajya muri club sinari guhagarara imbere y'abantu nkamwe ngo ngire icyo mvuga. Icyo ni icya mbere nungukiyemo. Mbere ntarajya muri club nubwo nkina amakinamico ariko no kuboha ndabizi. Iyo ngeze mu rugo ngerageza kuboha nk'uduseke, bigafasha ababyeyi kugira ngo njye ku ishuri batarinze kugurisha umurima babaha amafaranga y'ishuri. Iriya club yacu kubera ko ikora ibikorwa bifatika bishobora kuduteza imbere nyine tutagombere gusaba ikintu cyose kigomba, numva mu gihe kizaza izaba ari club ikomeye ikora ibikorwa bikomeye cyane igera no ku isoko ry'umurimo. Abakobwa bari ku bindi bigo cyangwa bari hanze ariko batari mu makarabu, icyo nabashishikariza kureba club nziza ibafitiye umumaro ariko by'intangarugero nababwira ko bajya muri Ni Nyampinga. Nkanjye nk'abo mu karere nturukamo,
nababwira ko nzahita nshinga club nkaba nabatumira ngo bazaze bayigemo abana batoya bari inyuma yanjye ubwo mbega ni bato kuri njyewe ndumva nzabafasha kuzagira nabwo uburyo bahanga nabo ku buryo bagera ku byo nagezeho ngendeye nko kubakarasi nkuko nanjye nakarajije nararebaga mbere nkabona abahungu nabo bishoboye ko nge nanjye nashansanze mbishoboye ku bwanjye ndumva nshaka kuzaba umwarimu w'intangarugero masomo nyine nigisha abana nkaba intangarugero nkabigisha kujya mu makarabu nkigisha abana kwitinyuka nkigisha abana kwigirira icyizere nkigisha abana gukora bakoresheje ubwenge bwabo kandi n'amaboko yabo bifitiye icyizere ubwo nyine urumva ko nzari kubategurira ibyo babo bazaza heza umukobwa wagiye muri club abazi kubana neza n'abandi ntago aba ari igifura umwana uri muri club arushaho kuganira na bagenzi be bakaganira ku bibazo binyuranye kandi bakafatikanya mu kubishakira umuti baba bari muri club ugasanga banishimye basabana bafatikanije muri byinshi ndetse akagira ibyo bungukamo ndumva abantu bari umunabanjye bazajya bishyiramo icyizere kuko nabo hari ibyo bashoboye nk'uko natwe hari ibyo dushoboye amahoro haba kwidagadura habaho n'imikino nk'uko mubizi rero ni Nyampinga ni umukobwa ufite ubwiza imbere n'inyuma kandi akaba afite icyerekezo cy'ejo he hazaza rero kuba muri club ni Nyampinga icyo bidufasha mu bintu byinshi yaba mu bijyanye n'amasomo yacu yaba no mu bijyanye n'ukuntu twazitegurira ubuzima bwacu bw'ejo hazaza twabanje kwishyira hamwe turi bake icyo twashakaga muri icyo gihe cyari ukungurana ibitekerezo kongera imbaraga turebera hamwe ubutumwa bwiza twageza ku bana b'abakobwa mu gihe turimo kwigisha mu ishuri hari benshi muri twe byagiye bigirira akamaro ndetse club ubu yaragutse gusa sinzibagirwa ukuntu twatangiye turi bake cyane nta n'imbaraga dufite ibi binyereka ko umukobwa wese ahava akagera ashobora kwitangiriza club ku giti cye mu buryo bworoheje ibi bikaba bigaragaza ukuntu ikintu cyose gishobora kugera kure mu gihe abantu bashyize hamwe bagahuriza hamwe imbaraga zabo